Murao, uyu munsi rero ndabagezaho insigamugani yitwa arigiza nkana. Arigiza nkana. Uyu mugani bawuca ngo arigiza nkana iyo babonye umuntu wangirira gukora ikintu ku bushake nkaho atakizi akakireka kikangirika, nibwo bagira bati ni mu mureke arigiza nkana. Wakomotse kuri nkana ya Rumanzi, uwo mu Kingogo ahahoze ari Gisenyi ni mu Burengerazuba ahagana mu mwaka w'1500. Muti byagenze bite? Nkana ya Rumanzi wabaye imvano y'uyu mugani iwabo kavukire hari mu ishyamba rya Kingogo cya Kageyo. Se yari umuhigi akagira imbwa z'intozo cyane. Uwo mwana nkana rero abyiruka akunda guhiga nka se, akica ibihura, akica inzibyi, akica imondo n'izindi nyamaswa z'inkazi. Impu zabyo rero akazitura abatware bakamuha inka. Rumanzi amaze gusaza nkana zungura se aba umutware w'umuryango, ariko muri ubwo butware bwe ntiyari ku muhango w'iwabo wo guhiga, nuko arawukomeza ubwo hari ku ngoma ya Kigeli Nyamuheshera. Rimwe rero Nyamuheshera ajya mu Kingogo gutanga ibibanza, abo muri icyo gihugu baza kumubyukurukiriza. Haza inka z'imbyukuruki zari nyinshi cyane, zirimo n'iz'uwo muhigi nkana. Nyamuheshera abonye inka za nkana rero arazishima cyane, bituma baririza nyirazo. Abanyakingogo bose bati ni za nkana. Nyamuheshera ahamagaza nkana rero, nkana araza ati nyagasani nditabye. Nyamuheshera ati ni wowe nkana, undi ati ni njye nkana. Nyamuheshera ati kuva ubu nkugize umutahira, umutahira w'inka zanjye zose nzashyira ino mu Kingogo, kuko nabonye uzi gufata inka neza. Nkana rero abyumvise arumirwa ati uyu murimo w'ubutahira sinzawushobora. Ubwo yabyivugishwaga nuko yakundaga guhiga, akabona ko atazabifatanya byombi, niko kubwira Nyamuheshera ati nyagasa nibyo ubutahira sinabishobora, sinavukiye mu by'ubushumba, ahubwo nabyirutse ndi umuhigi, nabikurikije data ndi umukogoto. Nyamuheshera yumvise ko nkana rero ari n'umuhigi arishima cyane, ngo kuko nawe yakundaga guhiga, nuko abwira nkana tuzabifatanye byombi, nzaguha n'imbwa zanjye ujye uzihigisha. Nuko nkana aremera, bamugira umutahira n'umuhigi agomba kubifatanya byombi. Amaze kubyemera rero abwira abashumba ati muramenye inka z'ibwami ntizihonorwa, ubwo ni uguhanagurwa amase atari yuma, ntizikurirwa, amata akomeza kuba y'abashumba nk'inka za rubanda. Ubwo yangaga rero ngo ubutahira, nuko nkana yita ku buhigi bwe, ubushumba arabwirengagiza arahiga. Nuko agatura impu z'ibihura, impu z'imondo, impu z'inzibyi n'iz'izindi nyamaswa akazitura ibwami. Nyamuheshera aramushima amugabira n'izindi nka z'ibiti, nuko azivanga n'izo kwasa. Bukeye rero Nyamuheshera amutumaho ngo azamuzanire inka z'ubushumba arebe uko zimeze. Nkana rero ararika abashumba ngo bazane inka zajya kuzimurika. Abashumba barimura barazishorera, bazishorera na ya mase yazumiye ku bibero kuko zitahanagurwaga. Zigeze imbere ya Nyamuheshera rero arazitegereza nuko arumirwa, biramurakaza cyane. Abaza nkana ati izi nka zanjye wazigize ute? Nkana ati nyagasani n'ubundi nakubwiye ko iby'ubushumba ntabizi, ibyo nakubwiye ni iby'ubuhigi, ibyo ni byo nzi ndi umukogoto, kandi nawe ujye ubibona impungu tura nyagasani. Nyamuheshera rero akomeje kurakara. Abantu baho ngaho b'inshuti za Rumanzi se wa nkana bavugira icyarimwe bati nyagasani uyu mwana ararengana, kuko ntazi iby'ubushumba. Inka ze wabonye ari nziza, wazibonye zigifite umubiri se yazisiganye, kuko yari amaze iminsi mike yapfuye. Bongamo batariko rero ndetse zimwe zaranashize rwose, kandi zazize umukeno nk'uyu, byongeye n'izisigaye rwose ziri inyuma hanyuma y'izi ngizi. Bityo Nyamuheshera rero ngo ashira uburakari. Ubwo nkana rero ngo akaba yari yazanye n'izindi mpu zo gutura, nuko arazitanga. Abari aho bose bakajya bivugisha buhoro buhoro bati uyu mwana yigiriye inama, yirengagije ubushumba kandi abuzi, ariko koko abitewe n'uko ubushumba nyine cyangwa ubutahira buruhije. Nuko nkana rero atsinda ubutahira atyo yikomereza ubuhigi bwe. Ngibyo byabaye rero karande mu Rwanda, hanyuma baba bategetse umuntu gukora ikintu kandi bazi ko akiza akavuga ko atakize, batenemo mureke ariko muramuzi uriya arigiza nkana. Ubwo bavuga rero ko abyangiriye kandi abizi nka nkana ya Rumanzi. Kwigiza nkana rero mwa bantu mwe ni ukwangira icyo uzi ku bushake,
ukakirengagiza pe nibyo bita kwigiza nkana.